Tugiye kwa Kim Jong-un hano ni muri North Korea. Niho tugiye kuba turi, reka tubanze twirukanke turebe nuclear drones y'uyu mugabo yindi nayo abashije gupresentinga ndetse akayikorera nigerageza Mumazi karundura nk'uko bisanzwe murabizi ubushize hari drone yindi nabahaye nayo yindwanye irwanira Mumazi. Uyu mugabo arimo arakora ibintu by'ibitangaza ndetse bidasanzwe. Niwe muntu dutangiye kubona na za drone ziko zibasha kujya mu mazi ndetse zikarwanirayo. Gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu ngo tubane mu makuru. Niba mwamaze kuhagera ndetse mukamwazi ifasha Uwiteka bamera umugisha umushyashya ukigera kuri Paparazzi, ndizera ko nawe wamaze kuhagera ukaburi tayari ngo tujyane. Imana iguhe umugisha, ngaho dukandire subscribe ugerageze ufate akanya umenyekanishe nawe aya makuru agere ku bataramu bose aho baba baherereye hose noneho ubundi turusheho kujya twibanira mu makuru. Niko biba bimeze yewe nibwo ngubwo ndazamutse ngiye kubinjiza mu makuru, ariko niba hari umuntu utarabanguka ngafata inyakiramajwi ze nagire vubaze tujyane, kuko gye ubu ndagiye tugiye kwa Kim Jong-un hano ni muri North Korea. Niho tugiye kuba turi, reka tubanze twiruka turebe nuclear drones y'uyu mugabo yindi nayo abashije gupresentinga ndetse akayikorera nigerageza Mumazi karundura nk'uko bisanzwe murabizi ubushize hari drone yindi nabahaye nayo yindwanye irwanira Mumazi. Uyu mugabo arimo arakora ibintu by'ibitangaza ndetse bidasanzwe. Niwe muntu dutangiye kubona na za drone ziko zibasha kujya Mumazi ndetse zikarwanirayo. Hariho ushobora byumva bitewe n'ukuntu utekereza ukavuga uti nta drone ijya Mumazi baho, kubera waba wigize na juwa ukumva ko nta drone yo Mumazi baho, ubwo ukavuga ngo n'ubwato. Ibyo ngibyo ni ibikureba. Hariho bamwe burya abantu batajya basobanukirwa n'ibiba bivugwa cyangwa n'ibiba byashoboye kujya hanze. Wowe nibuza gufata iyi drone ukavuga ngo n'ubwato, ubwo ni uburenganzira bwawe. Ariko Kim Jong-un watubwira ko ari nuclear drone, iyi ngiye niyo yabashije gushira hanze nano none akayikorera igerageza kugira ngo arebe mu gihe haba hari aya mato yitwa submarine ajya mu kuzimu cyane mu mazi ndetse n'ibindi birwanisho bishobora kuba biri mu mazi. Ni ukuvuga ngo iyi drone Kim Jong-un yayikoze afite target yo gutagetinga cyane cyane amato y'abantu bagabo bakomeza guhangana nawe South Korea ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo kuko nibo bafite amato akunda kurwanira mu nyanja cyane cyane, kandi ngo akaba babizi neza yuko ashobora no kuba hari nayo bazanye muri zino nyanja zingeze zo hafi cyane za China Sea n'izingeze zigabanya North Korea ndetse na South Korea. Ubwo rero nyuma yuko Kim Jong-un yari amaze kubona yuko ayo mato ahari, nawe yahise atangira gupanga uburyo bwo gukora iyi drone. Yatangaje ko izi drone zitaranatwara n'igihe kinini zitangiye gushirwaho intoki ngo zikorwe, ngo zikozwe vuba cyane nyuma y'aho bagiye babonera yuko bayirangayeho ntibakora uburinzi cyane, ntibakora ibishoboka byose kugira ngo bahagarare bemye, ndetse bashobora kuba babizi neza yuko nibadakora plan B y'ubwirinzi Umunyamerika ashobora kubaca muri humye akazahita abakubita akoresheje amadrone yaba akoresheje amato yo mu nyanja, kugira ngo Kim Jong-un abashe gukumira ibitero byose bishobora guturuka mu nyanja. Niyo mpamvu yahise atangira gupanga gukora izi drone yise nuclear drone. Iyi ngiyi ikintu kigutangaza nibyo nshaka kugira ngo nkubwire, nibwo uza guhita umenya neza ko Kim Jong-un arenze ndetse ashobora kuba rwose ari umuhanga cyane mukureba kure. Ni ukuvuga ngo uyu mugabo nyuma y'uko yari amaze kubona yuko Abanyamerika bafite
amato ashobora kuva ashobora bashobora gushira mu nyanja bakikanga yahingutse neza neza ku nkombe z'amazi za North Korea. Nibwo rero nabo bakoze ibishoboka byose bahimba drone kandi barayikora. None hi drone bamaze kuyikora itangira kazi. Iyi drone iyo bayihagurutsa ihaguruka nk'izisanzwe zigendera mu kirere, ariko none higeze aho yigeze hejuru y'inyanja, ni ukuvuga ngo yinjiramo nk'uko bona isasu rigwa mu mazi cyangwa se ikintu gishobora kwirukanka kigahita kivika mu mazi. Nayo rero igendera mu kirere nka drone zindi zose, ariko noneho yakazi kayo nako kwinjira mu mazi igahita ikora akazi kamwe iba yatumwe. Gusa bayigerageje, mu kuyigerageza hari ibyo bagombaga gushira mu mazi iyo ngiye kuzimo, ari ibyabo kugira ngo babanze bapime barebe ko akazi zagakora fresh. Rero nyuma yuko Kim Jong-un yarahibereye, noneho batangira gukora testing yo kugira ngo barebe ko iyi drone cyangwa se niyongeyeho akazi na kandi yo kiriya, noneho babanze barebe ko ishobora gukora akazi kose. Yabikoze zihita rwose zabikoze zihita zikora neza neza biba success, ari nayo mpamvu ubu ngubu turiho turavugana. Ya Kim Jong-un yavuze ko ubu ngubu bahagaze bwuma, ndetse drone zishobora guhangana n'ibitero byaturuka mu nyanja biramutse bije ari amato bohereje mu mazi. Noneho ambega akaba ashaka nko guhinguka ku nkombe z'amazi ya South Korea ya North Korea ngo isaha n'isaha ubu plan B bamaze kuyibona. Nubwo yagerageje batestingaga izi drone zagiye mu mazi kuzimu zikora akazi zatumwe, ndetse zinagakora neza cyane ku buryo Kim Jong-un yanasetse rwose n'umutwe ukongera ukabyimba bimwe bikomeye cyane. Noneho ebana noneho n'amajigo agahita agaragara, yavuze ati kabisa aba bana banjye bankorera ibi bintu rwose ni abahanga mu bahanga. Niyo mpamvu yabashije kubwira Amerika ati nariteguye mu buryo buhagije, niba mutekereza yuko ndi umuntu wo gukinisha muzagerageze muzana amato yanyu muyacisha hasi mu kuzimu mu mazi, nibwo muzahita mumenya yuko Kim Jong-un jyewe ntakinishwa. Kugeza ubu rero izi drone nyuma yuko zaramaze kuzitestinga yavuze ko ubungubu zigiye kwinjira muri service y'akazi igihe icyo ari cyo cyose. Izi nuclear drone igihe babona biri ngombwa yuko aduyi yatangiye gushaka guhungabanya umutekano wa South Korea, izi drone zizaba ziri maso guhita zinjira amazi zigatangira gushaka amato ya South Korea n'ay'Abanyamerika igahita yashwanyaguza bimwe birenze ukwemera. Ngayo nguko uwo ni Kim Jong-un ari we wagerageje kutwereka izi drone. Ubu bamwe murimo muravuga muti n'amato ntabwo ari drone, buriya abantu ntabwo bajya basobanukirwa kimwe. Hari nyir'ubwite araje arakubwiye ati jyewe nakoze nuclear drone, uraje uravuze uti ntabwo nta drone ijya mu mazi baho ngo nubwato. Byose ibyo bigaragaza imyumvire n'amashuri make, mujye mubanza mukurikirane ba nyir'ubwite ibyo baba batangaje kubone ko baba bakoze ibyo bintu. Kuruta uko wakwihuta cyane ugatangira gushinga urubanza uvuga ko nta drone ijya mu mazi baho, kandi rwose yaba wowe haba mu muryango wanyu yewe haba n'igihugu tuyemo nta n'umuntu urigera ubasha gukora drone ngo noneho ube wahashobora guhaguruka ngo ushinge urubanza uti ikintu cyose kijya mu mazi n'ubwato kandi bakubwira ko ari drone. Ngayo nguko ni Kim Jong-un ugerageje kutwereka aho ageze no gukora ibintu bijyanye n'ubwirinzi bw'igihugu cye. Ngayo nguko reka twongere tugaruke mu kanya, ntimujye kure, guma kuri Paparazzi noneho ubundi nkuzanira yandi makuru.